Twigire hanze y'u Rwanda ryari tujye gutembera? Si wumva? Urashaka kujyayo ryari rero? Njyewe n'uyu munsi bibaye byiza nagenda. Twigendere. Ushatse kuvuga ko ibiryo byanjye ari ibyo muri interina? Rega i Kigali mani, kugira ngo uzabone ahantu ukura igishyimbo aba ari ikibazo. Agaceri noneho karimo amavuta aba ari mama yawe. Noneho dore mayoneze, baba we, mayoneze ni asekutari. Njye nariye. Twakwakiye nk'umushyitsi, si dore turi saa 6 n'iminota 15. Bon appétit ahubwo. Abenshi zano mbwira abanyarwanda. Ushaka kuvuga iki? Reka tuganire none. Nawe mabombora yanjye rero. Joye. Kwa kuntu ino bombo yakubabaje reka nyigusubize. Yego mumeze mute bakunzi ba Joyeuse wa Juno TV, kanizere ko mumeze neza. So uyu munsi nakiye umuntu ukomeye. Uyu munsi Poteri yaje kunsura. Poteri hano mu Rwabonye ute? Iwanyu ndabona ari neza. Wasaza ari mu cyaro. Barahinga bakeza, ubuse uwo masuka niba ariko yumvura. Dore hano haruguru bari guhinga. Birakomeye. Pote nawe uhise undaburiza. Oya. None se guhinga bakeza si ibintu byiza mani. Nta nzara iri hano. Nta ikigaragara nta nzara ihari. Ariko umeze neza. Bombo yanjye birangiye uyinyatse. Burundu. Impamvu nyikwatse nta mwana uri mu nda urya bombo. Ko nzirya buri munsi. Uzi ko yazakura amenyo yarashiriri akajya akura amenyo ashiriri. Azakurira mu nda, umwana uri mu nda agira amenyo. Nyine. Uzi ko ibiryo urya ari byo bimutunga. Na bombo abayikeneye. Oya pa. Nabya ino bombo ndayirya. Ninjye yikeneye. Uyikeneye gute ba? Hano harimo intungamubiri mana umwana. Ese reka nkubaze. Hano umwana akeneye intungamubiri. Reka mbanze mbaze kameramani. Kameramani, umuntu iyo azanye ibyunzwe mu ntuza mu kiganza babasobanuye iki? Urukundo rwinshi. Ni amahirwe. Poteri buri gihe aba afite ibyunzwe na ku bitutu, nimba ari ibitutu nimba ari ibiki do. Ni urukundo rwinshi. Ufite urukundo rwinshi? Ahubwo nabuze uwo ndoha. Yego. Bazanshakishira imwana wanjye. Guys, nzaguha umukobwa nzabyara. Yewe uwo bwana yabafashwe ku ngufu n'igisaza. Ubwo waza ufite imyaka ingahe? Ukereka amenye igihe uzabyarira nibwo nahita nzabyara muri uyu mwaka. Ukwezi? Ukwezi si ngombwa, ni muri uyu mwaka. Muri uyu mwaka? Sawa, uwo mwana yazageza imyaka 18 n'amagufwa yanjye yaraboze kabisa. Aza kugira uko byumva gutyo Pote. Nta kintu naba nzaba nyishoboye muri icyo gihe. Umva nkubwire, hano hari abakobwa benshi. Ushaka umudiaspora cyangwa umuntu uri mu Rwanda? Uwanyemera uwo ari wese yaho yaba ari hose. Yego, umwana wanjye se kambwira akakwemera. Ubuhe se? Umwana wanjye. Utwite se? Nanjye ndamwemera ni ukuri pe. Ndamwemera ahari. Niyo mpamvu uri kumurira bombo. Ukazana inzitwazo ngo yazakura amenyo yarashiririye. Ibaza ariko nshatse uwo mugore basi ngasanga yarashiririye amenyo. Uzi ko ari abana bajya bakura, uzi ko ari abana bavuka bafite amenyo. Urabizi? Baze noneho wawe nawe bigenze bityo ugasanga kuza afite utwinyo dutoya twashiririye. Mu mwanya wa fanta ufashe bombo. Cyakora cyurarenze. N'umugore uzagushaka azaba ahiriwe pe. Ninjye uzamushaka ntago azanshaka. Umugore uzashaka azaba ahiriwe. So azahirwa gute se? Azahirwa gute? Kubera yuko fanta sigura 1000. Ufashe bombo mu mwanya wa fanta, bombo ni senkani igiceri cya 50. Ubwo uravuze ngo aza mu mwanya wa fanta azajya gutegurira bombo ku meza. Ubwo urumva ko bombo, urumva bombo ijyana na byari genja ningura na gasupadipe. Agasupadipe kagura ngahe? Kagura senkani hani y'100. Gatoba mu mazi ki. Twajya tugutobera supadipe. Ugashira mu gafirigo kagakonja neza. Unjya kuyikugurira? Oya. Ahubwo se tukwakiriza iki mu byo kurya? Ngenda ndashaka igishyimbo. N'agaceri wabirabutswe. Ari ukuntu umuntu ari guteka acucuma udushyimbo ukumva turi guhumura. Urase biriya bishyimbo biracucumye. Zana ngo kari agaceri, zana ngo kari agaceri tukarya. Ese ko mbona ubu ngubu kameramani abagiye adafotoye kino gishyimbo biri kugaragara. Okay, dufite umuntu hano. Bon appétit. Cyangwa reka mbanze nkurire. Banza usenge. Reka mbanze nkurire. Mbega umwana urya adasenze. Dore hano hari mayonnaise. Okay? Mayonnaise ni igiceri walaye. Ikibazo njye ntabwo ndya mayonnaise nyinshi nubwo ubona ibiriho. Ako shari no uri n'umusirimu. Gute? Umuntu urya na mayonnaise ku muceri. Kugisha ukuri kw'Imana yo mu ijuru. Umva uno muceri si kuryoshye wakena. Uzi njye nateka umuceri ubishye. Banyarwanda. Joyenze nyine akabanyakirije umuceri n'ibishyimbo. Ino cano harya abandi bajya ino cano iragabura. Ino cano iragabura. Ino cano iragabura. Iyo ushaka ikintu nicyo baguhereza. Bibi bijumba, bibi ibishyimbo, bibi imyumbati, umva cyose ukeneye wacyo. Ariko nawe Joye, nka biriya bintu ujya ubona kuri aya macano aromba, bahora barya inyama buri munsi n'umuceri w'ipirawu. Njye mba numva biriya bintu bitanatwika, mba numva bakora nk'agakontenti, urumva berekana ibintu by'umuco nyarwanda ariko bakubitamo iyo myumbati, ibyo bihaza, igishyimbo nk'icyo. Ariko n'uyu muceri wingirwa mu Rwanda turabamamarije we. Njye ndashaka yuko umunsi umwe natwe tuzarya ibihaza n'imyumbati bitogosheje, imyumbati ivuye mu gishyimbo kabisa. Icyo gihe nzaguhamagara. Urumva? N'ikigori. Ikigori se harya si babirya harya ku munsi w'umuganura? Oya ariko ntabwo ari ku munsi wo kumuganura n'abandi bantu barabirya. Uza akagori kokeje. C'est bon appétit pote. Mani mbahese. Kamu byanze. Amusangira ahubwo. Aba bahungura. Mwabahungu. Iki kiryo sugeruka muri interina ho. Cyane pe. Munyero. Mushatse kuvuga ko ibiryo byanjye ari byo muri interina? Rega i Kigali mani. Kugira ngo uzabone ahantu ukura igishyimbo aba ari ikibazo. Cyarahenze. Agaceri noneho karimo amavuta. Aba ari mama yawe. Noneho dore mayonnaise. Baba we mayonnaise ni asekutari. Njye nariye. Twakwakiye nk'umushyitsi si dore turi saa 6 n'iminota 15. Bon appétit ahubwo. Abenshi zano mbwira abanyarwanda. Ushaka kuvuga iki? Reka tuganire none. Nawe mabombora yanjye rero. Joye. Kwa kuntu ino bombo yakubabaje reka nyigusubize. Shaye nsubize pe. Akira pa. Ni ukuri nsubize nanjye tuganire ndi kurya bombo. None Joye ngiye ikintu gihari. Hano ndi umuhungu ushima Imana pe. Ubu ngubu urabona nawe ugiye kubyara umwana ejo bundi. Ubu njyewe niwanyifuriza iterambere ukanshakira sheri nanjye nkiterera inda nkibyarira. Sheri se ni iterambere? Ubu mpe n'akana mfite. Ni nakubwiye ko ugiye gupfa? Ega tusigaye dupfa tukiri bato, ndabeshya mani? Dusigaye dupfa tukiri batoya tutazi n'ibitwisha, ugasanga upfuye ukiri mutoya nta n'akana usize. None ushaka kubyara ibiceri warabashije kubibona? None kubyara ni ibiceri cyangwa kubyara ni ubushake? Kubyara ni ubushake. Wese ibiceri urabifite ubu ngubu? Ngahabeshya abanyarwanda ngo urayafite. None se uguri mu biki? Nyisaba ubufasha ubwo naba narayakuye. Nyisaba ubufasha naba narakuyeho amafaranga. Nyine wowe nk'uko nyine nawe uri kubusaba wasanga ari njyewe wenda ari ikintu mba narateganyije. Nahita nyakuramo nyine nkahita mbyara icyana neza nanjye. Ushaka kubyara? Wahita se ukazabyara uwanjye muri batisimu. Ehe, zikari. None iyo ngingo uvuze. Umwana wanjye uzamubyaye muri batisimu. Pe. Ubu nta na chéri nyikeneye. Nta chéri ukeneye wowe. Nkeneye kubyara umwana wa Joyce muri batisimu. Abanyarwanda mwe mubyumva ubu mbaye para umwana ataravuka. Uzamubyara muri batisimu hanyuma ajye yitwa uwawe. Ujye umwita ko wamubyaye mu buryo bw'Imana Data na Mwana ushobora byose. Na Roho Mutagatifu. Ngewe ubwo nzaba naramubyaye mu buryo bw'umubiri. Wowe uzamubyara mu buryo bw'umwuka wera. Ubwo nitwa papa we ariko. Papa we? Mu buryo bw'umwuka wera. Uzaba witwa papa we mu buryo bw'umwuka. Noneho papa hazaba hari na papa we mu buryo bw'umubiri, okay? Uwo nguwo papa we. Ewana ako kantu uzi kariko. Ako bivoteka tuvuga ibintu dusubira ibindi. Kubera iki cyagiye dukorana ikiganiro. Wamwe twarenganya ntuza babu kuko kugakata. Kwa icyo wavuze ngo nwita inda y'amezi 3. Oya wabikuye. Uve kuntu filime yagenze rata. Jewe nari ndi kumwe n'umuniga wo mu diaspora. Oya za gukora ikiganiro ubwo jewe nari nakanyweye nje nakamenetse. Nkonkoboka iyo ngiyo bandaje ndabivuze. Ndi kwiririmbira. Bisanzwe. Kumbi njyewe nari neretswe. Njye nari neretswe ko. Oya njye nari nabyeretswe kuko njye nabyo nari nzi kuko njye mbivuga. Uyu nguyu yahise abishira hanze. Ndi kwiririmbira indirimbo. Njyewe ubwo Imana yari yabinyeretse nyine ubwo nanjye ndaza ruhubutse mba ndakubwiye. None wowe wasubishira hanze ahubwo. Maze nakureka kubishyira hanze njye nari mfite amatsiko yo kwibaza wabikuyeho. Njye naje niririmbira. Ubwo Imana yari imbwiye ati wa mwana we genda ushire ibintu. Urumva ko ari wowe wandaburije niyo utabivuga wenda se njye nabyo nari nzi. None se nyine kuki yabivuze? None se ubundi yari y'amezi 3 koko. Hakwa mugani. Dusobanure. Yendaga kuzura. Nyine ubwo ngubwo nanjye mu bantu Imana ikoreramo ndimo. Ariko wabuze 5, wabuze amezi 5 niko watubwiye. No ariko hashize igihe. Nakwa mugani. Hashize ngo amezi 2. Ngo buno yabaye 5 Buno 5. Ngo yabaye 5. Nose pote kutarya. Aracya dore biri kujyamo inshi. Yewe we. Kuramiza. Ziriye sinjije. Ahubwo nureba nawe urasheshe nazane inyama nizijyemo. Tunaryoha kubi nitujyemo. Ari ntuza mungu. Imungu n'inshiki ni iki kiryoha cyane. Ni imungu ziryoha. Imungu zo ziraryoha kurusha inshiki. Yego. Ugahita kumva icyo nyakanyama. Yego. Uzaba n'imungu igize. Urushishi rwose ushobora kururya rukahita rukurya narwo. Oya? Mana igihe cyo nyimungu. Noneho wahita nyimungu. Ari igihe usanga ari yakuze shawe. Wahita ngumuhekenya akanyama. Rushishi. Uheruka guhekenya imungu ryari pote? Nawe uri hano tubwire uheruka guhekenya imungu ryari? Ubitubwire muri comment. Mperuka guhekenya imungu kera pe. Yego. Ariko wabona n'amahano zirimo. Shana njye nta mungu ziba zirimo. Yengura umuceri mukeya uzahita ushira vuba. Oya mungu ntabwo zijya mu muceri zijya mu bishyimbo. Zijya mu bishyimbo no mu muceri ziga zijyamo. Ntabwo ndazibona. None se pote twigire hanze y'u Rwanda ryari? Tujye gutembera. Si wumva? Urashaka kujyayo ryari rero? Njye n'uyu munsi bibaye byiza nagenda. Twigendere. Oya ejo hazaba match. Ejo ye cameraman wanyemereye kuntegera. Akabireke nawe nabukunegera. Yego. Narabuze wanegera. Urabeshya. Ubu nari ngira ngo ejo tuzigiye kwirebera match. None utangiye kuzana ngo cameraman ngo yabwiye uzamutegera. Ngo none nawe yabuze umutegera. Ahubwo shaka umuntu uguha jezi y'Amavubi ejo tuzajya kureba umupira ibindi. Shuwama iryo pera rime pe nimise ndirarike. Nanjye ari incire. Muhungu aramubwira ati nihangane ivemo rwose ipera ryo. Atebujwaye tuvugishe ukuri. Ababyeyi bamwe dongiri no ngiririya haruguru yaho. Urumva? Ababyeyi iyo ababyeyi binzanira muri kamera. Vayo wa mu Caritas. Ababyeyi zana iyo batwite batwitira ibintu. Arabatwitira amatafari, umucanga, pirimunsi. Hari abatwitira. Iri ni iry'umwana wa Joyeze, iri ni irya se. Ko ritogeje. Sese kandi rako nawe nugabuza ibintu. Ndiye ndise bungubu w'umwana wa Kino. Muri batisimu. Ni se w'umwana wa Joyeze? Ko sinda Joyeze nuko izabakora. Oya, nago ndi umwana ari papa. Ariko mata ngwino hano nkubaze. Ngwino mu kiganiro. Ngwino nkubaze. Ari papa. Ariko ibintu nabi. Umva. Turanga. Ari papa. Urabifata gute kuba poteri muhaye umwana wanjye ngazamubyere muri batisimu? Cyangwa sa n'undi mwana n'ubu. Iya ukuntu ushobora no gusanisha ibintu. Urumva niba umwana umwisuwe wo muri batisimu, n'ubundi kera umuturanyi twari duturanye mu rugo. Umugore yajyaga abyara abana, umugabo akababyara muri batisimu kandi n'ubusanzwe arabe. Urabeshya. Mu izina twebwe ntago ari uko bimeze. Noneho umugabo we akagira ngo umuturanyi ababyara muri batisimu kandi arabe. Ikumba ari nabi. Kandi arabe no mu buzima. Ariko nanjye umva mbwire. Nese ubwo umuntu yabyara abana kabiri gatatu tutabeshye? None se yababyaye muri batisimu. Umugabo akagira ngo ababyara muri batisimu kandi n'ubusanzwe arabe. Ubwo yababyaraga Friends idahari. Byashoboka ko ngiye kumubwira imana urumva. Uwitwa Emusa dorambwiye ngo inda ntago ari iyi. Uyu ngo azuba ngo abana nabanje ngo nabanje ngo nuwanje ngo muri batisimu. Yego. Se kuki se mwemera? Endese. Kuki wowe mwemera umwana ngo cyatabidisi? No yabyemeye mu buryo bw'umwuka. Cyangwa ndemburane nabona bakahita. Oya reka mbabwire. Kuki byemeye? Reka mbabwire. Ibi bintu nge ndashaka kubivugaho. Kandi aya makuru naraketse. Ubivuga iki? Ibi bintu nge ndashaka kubivuga. Vuga iki se? Amakuru ari kuri YouTube channel. Watenda Joyeze no mu diaspora. Yese ndo mu diaspora. Nta yahora n'aba diaspora buriya. Nge ntago ndo mu diaspora. Ntago mu diaspora. Mu diaspora ijambo mu diaspora ni umuntu uturuka mu kindi gihugu. Urumva? Ariko yaravutse muri icyo gihugu. Uri umunyarwanda. Nge ndo umunyarwanda kuko nge mba no mu Rwanda. Ariko nanjye kunda Joyeze ari ikintu nge nshidikanyaho. Aha. Nibyo ubundi twa. Iyo ndabayiteye yayibaheje ku ndege. Urumva? Iraza. Ajya kuyitora. Niba pateri azi neza yuko inda yari irimo yavuze ko ari umuntu wabivuze bwa mbere. Nta wundi muntu urabivuga, sibyo? Akaba pateri ya pera yaryoshye. Umva nge nandi kumwe. Pateri ipera ritogeje. Nge nandi kumwe. Yari ririho imungu. Pateri abifiteho amakuru. Urirogeje? Yagejeje. Kamerama. Abifiteho amakuru kubera yuko niwe muntu wa mbere wamenye yuko Joyeze atwite. Amakuru arahari nyine. Urabihakanye? Se wa mbere abimenye? Nge nareretswe. Nge nibyo naye ndi kumubaza. Nge nareretswe. Rero mu kwereka kwe nge nahise muha umwana wanjye ko azamubyara muri batisimu. Kubera yerekwa. Banyarwanda banyarwandakazi papa w'umwana yabonetse n'uruca abana. Ah mota. Reka nkubwire mota buretse mota. Yavuze ko papa w'umwana ari pateri. None se papa w'umwana muri batisimu si pateri. Joyeze yabatonda ari ni se w'umwana. Ahubwo reka dutegereze. Dore ikizamara amatsiko. Reka turebe umwana ukuntu azavuka se. Ah mwarasaze. Urabyumva gusa. Urabyumva gute kuba Poteri yambwiye ngo mushakire umugore. Nayimuteye mu mwuka wera. Ni umwana ngo ndamwemera umwemeye nka. Kandi nawe wabyemeye ko umwana umwemera. Reka nkubwire rero mbasobanurire. Njyewe ndi inshuti ye, sibyo? Kandi ya hafi. Ya hafi. Kuba naravuze ko atwite nawe ndi inshuti ye ya hafi. Mbere no bivuze. Ariko ubu ngubu ko ngiye neretswe. Yasabona ko ndi umwana wa kwizega. Atavuga ati ko wareretswe mu rusengero niwe papa w'umwana mu rusengero muri kiliziya. Ariko mu mubiri wa wundi babomoranye niwe papa w'umwana. Pati je sinabomoranye ikintu cya mbere wabomoranye niwe. Ikintu cya mbere cyatuma nkushinja uyu mwana kanyikubwira. Ikintu cya mbere urasaba kumubera se. Ntabyo nasabye babimpaye. Kandi wabyishimiye ugahita uvuga ati nta na sheri nkeneye. Amubaza ngo bimuhaye ngana. Yahise avuga ngo nta na sheri nkeneye. None se wakinwe? Joyeze ntiyabanje kumbwira ngo agiye kubyara umukobwa. Turanamuvuze. Ubifiteho amakuru. Oya niwe ubyivugiye. Nese ubwo urumva kumuha umukobwa wanjye cyangwa kumuha umwana wanjye nkamubyara muri batisimu urumva ari ngombwa kubyara? Twakojeje se sinakubwiye umuturanyi wabyaraga abana muri batisimu kandi n'ubusanzwe arabe. Ngewe byatangiye ambwira ngo arashaka sheri. Iyo ngiyo menya ari filime wabonye. Byatangiye ambwira ngo arashaka sheri. Rero mu gushaka sheri twaje gusanga bidakunda namubwira nzaguha umwana umubyare muri batisimu. Rero umuha umusheri umwe. Tumwihorere. Nibyarira umwana muri batisimu nitwe. Umwana wa Joyeze ari uwawe, ari umwana wawe. Ntabwo ari umwana wanjye. Muri batisimu. Muri batisimu umwana wanjye. Uramwemera ko ari umwana wawe? Muri batisimu. Muri batisimu ndamwemera ko ari umwana. Wari ikindi ushaka? Se w'umwana bashaka atari uwo nuwe. Ni wowe se. Se bashaka ni umudiaspora wereje inda mu ndege. Ariko pote nawe uri kubivugamo ntabwo inda yanjye ntabwo yaje mu ndege. Umugabo wanjye niwe waje mu ndege. Abivuga nk'umuntu ari ubusari. Ari mu rugo. Iwawe cyangwa iwe? Iwe. Muzabana. Ubukwe buri ryari rero tubwire. Ubukwe buri ejo bundi mu kwa kangahe? Uwo papa w'umwana asaba byemera ko uzaba se wo muri batisimu. Ahubwo ngiye nicyo kibazo. Umugabo wanjye nicyo kibazo, umugabo wanjye ntago arabyemera. Oya ariko iyo reka tumuhamagare tumubaze. Oya namwe umugabo wanjye se buri kanya azajya ahamagara. Twamubaza ati ise w'umwana. Arahaye turi kumwe wo muri batisimu wa mubyara. Urabyemera? Urabivuga iki? Reka tumuhamagare tumubaze. Kangebe kai wonwaye. Katureka ari wonorayini nidusanga ari wonorayini turamuvugisha, okay? Okay. Kandebe. Ndahita mbibereka. Siwumva. Ati mwana ni wawe. Ndakwemera. Aza kuri kubyemera ukongera ukabihakana. Nuwanjye nyine muri batisimu apana kubomora umukobwa ukamutera inda. Gutera inda no kubomora. Kubomora nyine. Ako nawe ugize imiza bro. Kubomora no kubomora nako. Kubomora. Ninjye wabizanye byazanywe na ariko pateri yaramubomora da. Pateri akashaya. Pateri ngenzi kari umukristo. Ngenda umukristo man urabizi wo muri Kiliziya Gatolika. Ubwo ari nkanjye. Ngenda renganwa abantu. Do mugabo wanjye ntago ari wonorayini. Nawe. Uri kubibona? Atwereke ifoto ya profile turebe yuko atari wowe. Ndara. Pateri. Nakaraka. Rega Joyeze kuri profile ye nabonye ari umuhungu hamwe nawe. Nimba ari bakikiranye. Urayitwaye Musayidi. Dore umuntu uri kuri ntuza profile yanjye. Ako nakana kaka diaspora ngo rega Joyeze ngafite ababyeyi baba muri za Amerika. Aryo bari ababyeyi bawe babaye. Uyu ni umukobwa wanjye. Ya, mukobwa wawe. Mwereka abantu bari kuri kamera barebe. Oya ntago umwana. Uwo mwana we umwana ntago ari uwanjye. Umuntu ufite ni uwa mama. Ni uwa nyina. Ntago rero biti ntago namwerekana kuri kamera. Ntago nyine byemewe. Nuko waruvuze ngo ni uwawe. Ariko muranasa. Ni umukobwa wanjye namubyaye muri batisimu. Aka abakobwa bameze urumva nka ba Joyeze bigira umutima mwiza. Hari igihe usanga babyara n'abana beza. Gasanga byara akana keza kabisa. Byaterwa n'umuntu wayimuteye. Nanone umukobwa ni we ubyara. Uwo ngose sheri wiwe. Wo sheri we, wo sheri umwana akomoka ku bwiza. Ku mukobwa. Ku bwiza bw'umukobwa. Umugabo ni ubyara. Umugabo ni ubyara. Umukobwa bro. Hari umugore ubyara. Akareka abyara umugabo. Nese yagira ubwiza. None se umwana ajya mu nda y'umugabo. Ahubwo n'abagabo basigaye batwita di. Umugabo ahereza umugore akabika. Ibyo amuhaye kubika nibyo abikuye. None se nawe warabyaye? Nawe warabikuye? Warabikuje nako? Amakuru ufite. Reka tubyite ko umwana ajya mu nda y'umugabo. Nanjye narabyaye. Warabyaye. Umwana w'umukobwa. Warabikuye. Asa nka se. Agasa nka nyina. Umwana w'umukobwa agomba gusa nka se. Noneho umuhungu aba agomba gusa nka nyina. Oya dore ukuntu umwana asa na nyina. Urabona umwana w'uruhinja umuteruye gutyo uri kumwonsa murebana gutyo mu maso. Mu maso. Ngo amatwi biriya nibyo bituma umwana asa na nyina. Ariko ubundi umwana uzarebe iyo bateriye umwana nka wundi muntu uvuye hanze azavuga ati wari wumva azavuga ngo asa nka nyina ngo amatwi ni aya se ngo izuru ni irya se ngo inzara ni iza se. Ariko sereka mbaba kubera iki iyo umwana w'umukobwa bamuteye inda cyangwa bamuteye inda bavuga ngo ni uwa nyina, noneho yavamo umuntu ukomeye bakavuga ngo ni uwa se. Nuko nyina musubize. Wenda reka bivuge uko babivuga sibyo. Ubundi umwana uzi ubwenge wese aba ari uwa se. Umvise w'umukobwa yaba umukobwa yaba umuhungu, umwana uzi ubwenge wese ni uwa se. Ariko se nanone wemera yuko abakobwa bakunda ba se kurenza abanya? Njye ntago nkunda daddy kurenza mama. Ubwo wowe ni uburenganzira bwawe. Ubundi abakobwa bose bakunda ba se. Pata umwana wawe sawa gukunda. Umva cyane. Cyane. Ati aratubeshya. Ibyanara ngiye mfite umwana y'imyaka 5 mu gihe tuzanye kabubwa mbere yuko wabyara. Ubwo ni musa inyuma y'amatwi. Iki? Baramwishyuye ngo mubyarire. Ndumbyarira rero. Umuntu yarakwishyuye aguha amafaranga kugira ngo mutere inda. Yego. Harya telefone yangiye kumubahamagarira ngo munamusuhuze sha. Nyine ushobora kuba ari byo nk'uko ubivuga. Ariko uko cameraman abivuze akaba ukuri. Avuze ngo iki sura mu karita? Baguhaye amafaranga kugira ngo umukobwa aguhaye amafaranga kugira umutere inda. Akoze ko sheri wanjye ari mu Miss Rwanda. Ese wa mugani ko ngo abantu bagukunda ngo babitse bimeze gute? Simwe mwazanye kubitsa. Bama amafaranga agatera inda. Inde. Oya ngiye ntago banyishe. Ngiye ntabwo nkunda n'abakobwa man. Ngiye nikundira amafaranga. None se reka nkubaze Pati, wumvise? Ubu ngubu ibibazo bibaye byinshi. Ubonye nk'umubebi mwiza. Kuko wavuze ko ushaka umeze nkanjye. Wumvise? Umeze nkanjye. Ufite umeze neza nka Joyeuse nyine, uteye neza nka Joyeuse, ufite inyinya nk'iya Joyeuse, wumvise? Ubundi akakubwira ati ngiye Pateri ndashaka yuko tubyarana. Byonyine. Nubwo yavuga ko muzana abana. Akanyishyura. Cyangwa se akagura. Rero mwabahungu mwe. Kambatere story. Yego, reka dutere story. Ni story ngiye kubatera. Byabayeho. Bibaho. Ntabwo byabayeho birabaho. Rero ari igihe ushobora kwibwira gutyo ngo uri umusore ngo abakobwa bakwirukankaho ngo ugira ngo batere inda, urumva? Burya Imana ari ukuntu wenda ikora ibintu byayo ugasanga ewe n'ibyo bintu ubatamo ni impfabusa ukagerageza imyaka n'imyaka ntibabyare ugasanga nta nubwo ubyara uri ingumbo uri urukaritasi uri aho ngaho ntabwo wakwishyurwa kuko akazi wahembwe ntabwo buri munsi baba baguteza ingaro bazajya urayasubiza. Oya nyine urugero nk'uwaye mani rero ari igihe ushobora kwishora muri ibyo ugasanga bya bisida bya birwara by'inzaduka. Mbona ayiti wagira ngo muganira nk'abaziranye ubundi muziranye ngo bariganye mwariganye ni ariwo mwari muzi kame yarazi ubwenge. Njye nari ndi umuhanga mu bintu byose ariko ngo wakinaga umupira bya hatari. Njye nakinaga umupira ntibanagarure. Usigaye ukina iki? Usigaye ukina ya gahunda nyine yo kugira. Usigaye ukina iki? Ubwo nta kintu nyine ari akazi wari wananyemereye biriya bintu washaka kumpamo akazi nibyo nyine nshoboye. Umva nanjye ndi gusaba akazi banagize. Narabibonye Joyeuse kabisa. Katubivuge nabyo ariko. Muze hano ku cyanzu.com tubahe byose amatara, amakamera, ibintu byose wa. Icyanzu kirahagana he? Kiri hano mu mujyi kwa Makuru. Ariko Joyeuse uzi ko ngiye nkora amashanyarazi. Joyeuse asigaye namamariza icyanzu. Bagira amatara meza. Njye naramwandikiye mbona aka message kaze kangera ati umuntu ushaka kwamamaza, umuntu ufite ibikorwa bye byiza aza twamamarize. Arangije mbonye hasi ati turashaka n'inkunga. Inkunga ya mikoro na kamera. Urumva ati nimba wifuza kumfasha, urumva se nimba wifuza kumfasha humura ntago bagukata mfite n'agakonde. Nanaze agakode kakahita kajya kavuga ahubwo 13 90 381. 13 90 381. Ako ni agakode ka Joyeuse. Handitseho Joyeuse. Umuntu ushaka kumwoherereza ibigoma, umuntu ushaka kumutera inkunga ya Kanido, ujya ubanza uvuga ikibabaje ariko. Njye nshaka kamera. Ariko umuntu nyine bikora abyishimiye bikuye ku mutima. Nta muntu ubimutegeka. Kandi none abikora utabyishimiye utubwire tuyagusubize. Reka manze mukandira akanyenyeri kugira ngo n'abandi baherewe. Abeshya n'imikino zana dushyiraho. Wowe shyiramo kode ngenda gukandira akanyenyeri. Oya reka tuyishyiremo tuyivuga. 13 90 3 8 ko wanditse 6 3 8 1. Akira amafaranga none. Njye mukandira akanyenyeri. Mushaka usheho uruceri. N'umuntu ufite igiceri cy'ijana yagishiraho. Niba ngenda ashyiraho 50,000 cyangwa 100. 50. Jewe nteye inkunga Joyeze namwe murebereho. Inkunga yo kugura kamera. Message igiye gukiza. Iri muri phone katurebe kiza. Igiceri cy'ijana ngicyo kikugeze. Jewe ntago natera inkunga umuntu igiceri cy'ijana ndi umugabo ungana gutya. Akanyenyeri nagakanze. Katurebe. Nje nagakanze. Mutarabeshye. Nje nguteye inkunga kugira ngo ugure kamera. Ntange yaje. Katurebe. Yaje ntiyaje. Na kibazo. Thank you mota yaje. Muteye inkunga kugira n'abandi barebere. Tujya tumurebere. Nje muteye inkunga kugira n'abandi barebere. Murakoze. Rero itangazo ryo kuri WhatsApp rigakomeza rigira riti. Ntabwo rirarangira. Rigakomeza rigira riti hasi. Umuntu watwunganira yatubwira. Reba ukuntu message mota yidusomera iyi message. Dusomera iyo message. Zana nyisome. Buretse. Patereka nyisome. Umuntu ukunda mere ko iyo hejuru. Oya we ntabwo wabisoma nkuko nabiryoshya ntago ariko yabiryoshya. Kambyisomere. Aha murakoze cyane. Ngo kiba yitonze hanaguyemo igitonyanga. Niba ushaka kudutera inkunga mu buryo bwo kugura kamera na mashini na mikrofone n'abakunzi bacu ngo bigize bite mbibutse ko n'abakunzi bacu mbibutse ko nta kigoye natwe dufite momo dufite kode. Oya ni momo. Dufite momo. Nta kigoye natwe dufite momo dufite na kode. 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 13 90 38 1. Urabukoze cyane. Imana iguhe umugisha akahita ashiraho n'idarapo ry'u Rwanda haberamo. Ndakeka rwose umuntu wese uzareba iki kiganiro nashaka azashyireho 100 cyangwa ngahe agutera inkunga ugure kamera. Ngo nawe niba ushaka kugaragaza impano yawe duhamagare utubwire ibisabwa. Tukubwire ibisabwa. Gutanga ubuhamya hano kwa Joyeze wa Juno urisanga ndi umunyarwanda. Man njye buriya nta kintu kinshimisha nko kuvuga ikintu nkarenzaho ndi umunyarwanda. Buriya biba birenze. Ugomba kuba proud y'igihugu cyawe. Yicyura icyo bro. Okay. Rero pote kambashimire urumva mwakoze kumpa ikiganiro kuri wa mugani nawe ushaka kuza gutanga ikiganiro cy'ubuhamya ni karibu urisanga no kwa Joyeze wa Juno motari nawe. Merci wakoze rwose. Harya turi mu kwa kangahe? Mu kwa gatatu. Abantu rero katubwira abantu tugiye kujya no mu kwezi kugoye. Ntabwo kugoye cyane ni ukwibuka. Abantu rero nabo bafite ubuhamya bazegera Joyeze kugira ngo babohoke imitima n'abandi bantu nyine. Tugiye gutangira kwibuka mu kwa kane mu gihe cy'icyunamo kandi dukomeza kwihanganisha. We nta nzira igoye waciyemo tuzaguhereho nyinshi cyane. Mota ndashaka kuzakorana ikiganiro nawe ukaduha ubuhamya bw'aho wavuye n'aho wageze. Tuzagikora mbabwira aho navuye n'aho nageze kandi aho ngeze ubu ntabwo wenda. So reka tubwire abantu nk'ababyeyi bashaka kuduha ubuhamya. Murabizi ngenda cyari umwana navutse ejo bundi niko bajya bambwira mfite imyaka 18. Nimba hari ikintu ushobora kunganiriza ukabona yuko cyangirira umumaro bahamagare kuri 079 10 27 837. Mbafira gute? Uradufira ngo umwana byara undi. Patereka mbashimire murakoze Imana bamugisha. Aratwirukanye nyine Cameraman IT ntago mbirukanye nakagaruka. Cameraman IT reka tugushimire mwakoze cyane. Ejo duhure muri.